Tuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane mwese abantu munshyigikiye, mukunda ibyo nkora, mudahwema kunyereka ko muhari. Ndabashimira cyane mbikuye ku mutima, ndabakunda cyane, Imana ibahe umugisha. Hanyuma mwe bashyashya kwica nayo Birakoreka, munakaza neza. Hari ukuntu ijoro ry'umuntu rigenda nabi akajya arota inzozi mbi, noneho hakiganzamo inzozi zo kurya. Hari ubwo yashiduka risanze ari kurya inyama, risanze ari kurya nyine ibintu bidasobanutse, inzozi nyine zo kurya zikaba arizo zihora zimuzaho. Icyo wantu turi kurya icyo ari cyo cyose, inzozi rero turi kurya ntabwo ari nziza ku buryo ari zo umuntu yakwishimira, keretse wenda urose ubona ibyo kurya wenda, ariko cyane cyane nabwo ari nk'imbuto zisobanura imigisha mu bijyanye n'umwuka. Ariko kuvuga ngo urose uri kurya kandi ukabona ukumva wahaze, ntabwo ari sawa muzi yumve niyo warayirose kuri ukuntu ubyuka umeze, ubyuka utameze neza. Harimo ababyuka bagugaye ugasanga mu nda ntabwo byifashe neza. Ni icyerekana ko rero nubwo umuntu aba yarose arya ntabwo biba byarangiriye aho, hari ikindi kintu buriya kiba cyabaye ku buzima bwe. Noneho si no kurota umuntu arya gusa, umuntu akarota noneho inzozi akazibagirwa, biriya bintu byo kwibagirwa inzozi birababaza cyane, ko hari ubwo mu izo nzozi haba hari ikintu cyaburira umuntu, cyangwa se akaba ari n'ikintu yakagombye gukurikirana kugira ngo umwanzi atazamuriganya. Burya kugira amasezerano ni kimwe, ariko no kugira ngo y'amasezerano azasohozwe ni ikindi, bitewe n'uburyo nyir'amasezerano ashobora kuba yitwaye. Ntabwo Imana idukorera ibitangaza wenda kubera yuko natwe twagerageje, oya turabanyantege nke cyane. Ariko icyo maze kubona cyo amasezerano arabagarirwa, ntabwo ari ikintu uza ngo urambike hariya wumve ku gihe nyine nikigera cy'uko amasezerano yasohora ko nyine bizikora. Oya arabagarirwa, sinzi niba namwe mutajya mubibona. Ego ugiye ukituriza ngo nahanuriwe ko bizagenda gutya, nahanuriwe ko bizagenda gutya, bizasohora. Ntabwo byasohora gutya gusa. Ese tuvuge ni urugero, ari ukuntu umuntu aza akaguhanurira akakubwira ngo Imana ikubakiye inzu. Bijya bibaho. Iyo uramutse ufite akazi ukora ibishoboka byose nyine, ugatangira ukegeranya, ugatangira gushakisha uburyo uzagura ikibanza ukubaka gutyo gutyo. Ariko ntabwo wagenda ngo uryame ngo uvuge ngo kubera ko Imana abantu bamanuriye cyangwa se Imana yambwiye ko izanyubakira inzu, ntabwo izaza mu kirere. Biragoye ko wabyuka mu gitondo ugasanga inzu yiteretse hariya yuzuye. Okay, wenda harimo ushobora kuyubakira undi, ariko ntabwo ayo mahirwe agirwa na buri wese. Byanze bikunze ikintu icyo ari cyo cyose burya kugira ngo kigire umusaruro kirakurikiranwa. Uhora ujya gutereta Imana, uhora ujya kuyibutsa. Hanyuma rero kwibagirwa inzozi nicyo nari nkomojeho. Ntabwo ari byiza kuko ibi byose hari amayere kubonamo utabasha gukurikirana kubera ko nyine wayibagiwe. Burya Satani ajya turiganya. Niba bimeze gutya rero ufata agatungurusumu kamwe ku muntu utarwaye igifu. Ku muntu urwaye igifu nawe hari ukuntu ugahikinya ugahita unywa amazi, ariko ni ukwitonda biterwa n'ubwoko bw'igifu urwaye. Uzirya zikakubangamira urazireka, urwaye igifu ukazirya ntizikubangamire, nta kintu numva byatwara kuba zaribwa. Noneho bagahikenya mbere yo kujya kuryama, noneho ugafata n'utuzi ku ruhande dushyushye, biba byiza iyo dushyushye, noneho ukadukorogeramo akunyu gakeya akariko kose. Abaye rero mu nyanja ni byiza cyane, abaye rero usanzwe nyine nta kundi, noneho ukagakoroga ari gake cyane ukakanywa mu mazi make nyine, ukanywa kuri ya mazi ayo makunyu. Munyumve neza, nakunyu gakeya, ntabwo umunyu kunywa ari mwinshi ari byiza rwose. Muzumve n'ukuntu ukarata mu mihogo ntabwo ari byiza. Noneho utu tuntu uko ari tubiri udufate mbere yo kujya kuryama. Ejo mu gitondo uratungurwa, ushiduka kwa kundi wabonaga uri kujya mu nzozi, bino bintu byaragiye, wisanga usigaye wibuka inzozi. Utuntu duto cyane
hanyuma uwabishobora ashobora no gufata wenda nk'udutungurusumu nka dutatu n'utu tra tubuye two mu nyanja nka dutatu ukaba dupfunyika mu kantu katuraza ku musego ku muntu ukunze guterwa n'imbaraga z'umwijima. Shuti, ugira ijoro rihire, ubyuka umeze neza, kwa kundi ubyuka ufite amavunane kubera inzozi mbi, kora wavunaguritse bagukubise mu nzozi n'ibindi bintu bitandukanye, ubyuka wumva ubuzima bwababaye bushyashya. Ijoro rimwe kubanza kurya tuno tuntu ubundi ukabona kujya kuryama, ubikora amajoro ushaka, ariko uko byagenda kose ejo mu gitondo uhita ubona impinduka. Mwakoze kubana nanjye, akunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, share no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.